kana kuvanzi vaisi indiri ii ndirimbo ndati wamweneyo necharlotte soni waikoze musiwo mana alexis aliwe produce waizi umuntu yaigiriye marketing waigiriye marketing yo kugira amashare ma comments ibintu byose ni wenyene nani producer ariko we mutazi ubwe mutibe sibo mana ari kintu abakorera atashiza kuri jewe no ibyo ntitubyemeranya nje ngira ama marketing muhungu byemera byemanye ntabyarambira so ntabyarambira niyo mpamvu mugira atabyarambira si ndabyemera mwegera kubwira ikintu cyose rindira tuzobaza kwanza kubira indirimbo kugira ibe hit nje nabigize oya no iyo ni comment yawe ibyo si ndabyumva muhungu umve urazi igituba umukobwa arimbye indirimbo bacyo bamuhamagara kukubita show urabizi ibyo ndabizi urazi wambwiye marketing byose ya business nje ibyo ndabizi neza kuko we si ndabizi ndababwira mwebwe nyumvirize uwamukorera byose ndazikari sibo mana alexis niwe producer niwe turavugana umwanya kuwundi sibo turavugana sibo sibo kuwe ujya mu kisike arazi gukora ya ni uwambe ni professional ndabinga audio arabizi mugabo ibintu bya marketing business ibyo ndabikora aho netwemera niyo mpamvu ndimo nakubwira wewe sibo ni umuprofessional ku kintu icyo ari cyo cyose ndamuzi niyo mpamvu wewe rero umve niyo nakubwira wewe yegera umunsi uzagegera uzofanya ikintu wewe oya so reka tubireke tujye mubaze sawa umunsi twamubajije n'utuba tumenya umucyo ufite namba ziwe ndafite namba ziwe tujye mu telefone umunsi ari byose muravugana twama tuvugana umwanya kundi every time twama tuvugana tujye mu koringa tumubaze sawa nta kibazo no problem okay banda sawa okay. Hama ibindi